Nzanywera sha mwijuru iwacu biranagana ubuze nzaza nkomeza nambare inkweto zikinguye bazakurize. Bite byawe? Ni byiza urebe. Wese. Ibyo ni ibyo. Nari kubabwiriza nyine. Baraka kugira gute? Nsanga ntabwo muhari nyine. Kuba tutari duhari noneho izo nkweto z'abandi niyo tike yari iri kukuyobora aho ndi. Ako se umuntu nari nzitwaye? Ntazo nari ntwaye. Ati shefu byoroshye reka nkubwire. Reka nkubwire. Yewe shyira hasi. Ako se iyi si Bibiliya. Bibiliya se Bibiliya abantu bagenda na Bibiliya bari. Ntabwo ngenda umujana ukuri kw'Imana. Ugira ute? Erega Yesu byose yarishyuye. Yishyuye si iby'abandi. Ako se ubu nkubwize iki? None se ubu nazindukanye Bibiliya nje kwiba. Ubu se uyu ni umufuka wo gutwara. Mbwiye ko ibintu byose uzabishyira ku murongo ukabaza nabo. Yemwe abaha hano abajura bari guserera. Habaye iki se kandi? Bari guserera. Bande se kandi? Bariye. Byagenze bite? Nibyo muri Nesaba urabona nyine se. Oya mwemeretse ababwire. Mwemeretse. Cyo ni igisasu. Ijambo ry'Imana simukizera. Uretse uzeho. Gafite n'ubufaranga man. Shefu ntabwo wizera ijambo ry'Imana buretse usa n'ikinyabyaha. Buretse. Iyi ni Bibiliya. Mureke mbasomere. Erega nyine uyu mwumva ukuntu ibibazo byatangiye. Uyu mushefu njyewe naje ngeze hano. Murimo muranyumva? Ngeze hano ndaza mbona ahantu hose haragiye. Nonye kata gutya. Amura n'uyu mujama ahita mfata nose. Mwapfaga iki njye? Ndamubona ari ibanga. Nyine duhwegeye mfite Bibiliya. Kandi nabona agasa n'umuntu udasenga. Umwuga umuntu udasenga umubonera he? Ni umureba wowe. Ariko se mwaretse mukumva icyo Imana ibabwira. Ariko se ubu ngubu. Ubu se umuhita musoma mu migani ngo murebe ibihanditse. Imigani 28. Umunyabwenge ntagira umujinya none mwebwe ubu murakane. Uraca umugani. Mushaka nose si ngibi mu migani muri Bibiliya. Harimo igisambo. Soma Bibiliya neza. Mureke mbabwire. Erega ubundi Imana dukorera igira ukuntu igenda. Ntabwo ubundi iyo uri mu Mana ntabwo wakora ibintu nk'ibi ngibi. No. Reka genda. Ubuse icyo byose biri hano i Kigali. Kuki nahise hari ikintu Imana yabantumyeho. Mwese bigiye bitandukanye. Ndagenda ndareba nsanga nkwiye kuza aha. Izina rya Yesu. None nituze muhanze mwumve neza icyo Imana ibashakaho. Ubu nituze kuza gusengera ibyifuzo byacu. Ahubwo ukorana nande wowe ukorana nande kuba bazi. Nkorana n'Imana uretse si Bibiliya. Noneho tuza banze mwumve. Ndangije. Hari ibintu bimwe na bimwe bigiye bitandukanye Imana yanyoherejemo hagati muri mwe. Niyo mpamvu naje nsanga biri hagati muri mwe birateranye. Nanjye ubu niyo naho uyu mugabo arimo shitani. Ubundi nta muntu urimo Imana wajya nta n'ibintu by'umukara. Dukomezanye ndaza wambaye imikara. Nari mvuye mu materaniro ku Musanze. None urumva Imana irambwira ngo nze mbarebe mwese. Press ngende mubwira ibyo yagiye imugenera. Nimara kubimubwira Dusenge ubundi ibi byose byaremewe. Yesu yaratubambiye nyine, ubu nyine mbaye Yesu ndakubiswe kubera mwe, ariko Imana yo mu ijuru irabibonye. Ntabwo uragera ntabwo urakubita. Shefu ngana mwangubise gaburetse maze ngukuri Imana yawe. Noneho Vuga icyanjye ni iki? Imana izabahana. Noneho urumva wowe ijipe nshyashya nshyashya imwe y'umutuku nziza nziza. Indesi. Kuwa uyu mukobwa Yitwa ndesi. Oya, se Imana ntabwo imuzi, ntabwo uzwi n'Imana. Ngo niba atazwi n'Imana azwi na Shatani. None se ibintu ni bishya, turimo turi abantu babiri. Imana irakuzi, ijipe nshyashya iraje muzuni munange, ibintu biraba. Erega ubundi ngiye kubabwira buri kintu Imana yagiye ibantumaho buri wese, ngende mbabwira buri kintu. Nimara kubabwira ubundi ngiye nceho nigendere, ibisigaye ibibazo byanyu muzashaka umuntu uzabibakemura. Rega njyewe ntabwo njye ndi umujura, iyo mba ndi umujura mba nazanye umufuka ngapakiramo ziriya nkweto nkabona iyi nose ubwo nazanye ibi. Na Yesu yaremewe arabamba. Urumva ubwo mu mbambe nyuma yuko tubanje gusenga bikaba ibyera, ahasigaye nimwegerane neza dusenge. Dusenge nitumara gusenga ibindi ubwo niba muragenda kunyica ubwo Yesu niwe ubizi. Uwiteka Nyiringabo Imana murengezi w'ubugingo, urera urakiranuka. None rero Mana aba bakozi bawe bagenderere, gendane nabo, ubafashe, ubarengere. Bari banje.